Nyakubahwa Perezida, ndifuza gukoresha uyu mwanya kugira ngo mvuge ku kibazo cy'umutekano burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kikiri igikomere gifunguye ku gihugu cyacu ndetse no ku mugabane wose wa Afurika. Ni isoko y'umutekano muke mu karere, ariko kandi ni ikibazo gikomeye kuri diplomasi y'inteko. Ni gute twasobanura ko nubwo hasanwa amasezerano menshi y'amahoro ndetse hakemezwa imyanzuro myinshi n'akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye, intwaro zikomeza kurasa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo? Perezida, mu gihe guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kwiyemeza kubahiriza imyanzuro y'umuryango w'abibumbye ndetse n'amasezerano y'amahoro atandukanye, ababaje kubona u Rwanda rukomeza gukoresha amayeri kugira ngo rutubahiriza ibyo rwiyemeje mu gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bw'igihugu cyanjye. Hagati aho, u Rwanda n'abarufasha bo muri AFC 23 bakomeje ibikorwa byabo byo gusahura umutungo kamere wa Kongo mu buryo bwa gahunda, gukora ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'ibindi bikorwa byibasira abagore, ibintu bikomeje gukomeza ikibazo cy'ubutabazi kandi bigatera ikibazo ku bihugu bituranye nka Burundi. Muri iki gihe twe abahagarariye abaturage ba Afurika dushobora kunyurwa n'amagambo y'imihango, amatangazo adafite imbaraga cyangwa imyanzuro idahuye n'uburemere bw'ibibazo abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bahura nabyo. Ni gute diplomasi y'inteko yafasha mu gukemura iki kibazo kimaze igihe kirekire? Honorable Perezida, inshingano zacu nk'abadepite zidutegeka kwamagana mu buryo bukomeye igikorwa icyo ari cyo cyose cy'ubushotoranyi kibangamira ubusugire bw'igihugu n'ubwigenge bw'igihugu cya Afurika. Inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irasaba inteko za Afurika n'inzego z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe kwamagana ku mugaragaro ubushotoranyi bw'u Rwanda ndetse no gusaba ko habaho indishyi. Mu by'ukuri, diplomasi y'inteko nta gaciro izagira muri Afurika n'imyanzuro, amasezerano ndetse na raporo zigaragaza kuri ibibazo biri ku mugabane bidahabwa agaciro n'inzego zacu nk'inteko ishinga amategeko nyafurika. Niyo mpamvu inteko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yifuza ko imyanzuro y'ubutumwa bwakozwe n'uyu muryango mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ashize umwaka urenga ugomba gutanga ishusho y'ikibazo gikomeye cy'umutekano n'ubutabazi, hashyirwa ahagaragara kandi ikaganirwa muri iyi nteko. Ni gute uyu muryango wagira uruhare binyuze muri diplomasi y'inteko mu kubaka Afurika ifite amahoro, ishobora kwihanganira ibibazo kandi itera imbere, niba raporo y'ubutumwa bukomeye nk'ubu ari twe tuyihisha? Ni gute Afurika izagera ku ntego za Agenda 2033 hatabaye amahoro arambye ku mugabane wose? Ni gute isoko rusange rya Afurika ry'ubucuruzi rizagerwaho hatabayeho amahoro n'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari? Ku bireba igihugu cyanjye, turongera kwemeza ko inteko ya Kongo ikomeje gushyigikira inzira y'amahoro, gushaka ibisubizo bya politiki birimo byose kandi birambye, ndetse no gukomeza guteza imbere diplomasi y'inteko nk'imwe mu nzira zikomeza gukemura amakimbirane mu mahoro. Perezida w'inteko, iyi nama yibanze kuri gahunda ya Agenda 2063 y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, iduha amahirwe yo kugaragaza uruhare rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kuyishyira mu bikorwa binyuze mu miyoborere ya Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nyakubahwa Perezida, muri uyu mwanya ndifuza kubagezaho imishinga ibiri ikomeye cyane iri gushyirwa mu bikorwa na guverinoma ijyanye n'intego n'umurongo ngenderwaho wa Agenda 2033 y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Iyo mishinga ni umuhanda w'icyatsi Kivu Kinshasa ndetse na gahunda ya Grand Inga. Umushinga wa Kivu Kinshasa ni agace kanini k'ibidukikije n'ubukungu gafite ubuso bungana na kilometero kare 1544, kigamije guhuza uburasirazuba n'uburengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo binyuze mu kurinda amashyamba yayo, ibishanga bibika amazi menshi ndetse n'ibinyabuzima bitandukanye, mu gihe hanategurwa amahirwe mashya y'iterambere ku baturage baho.
umushinga wa Kivu Kinshasa ujyanye mu buryo butaziguye n'intego za gahunda y'ibikorwa byo kurwanya imihindagurikire y'ikirere muri Afurika ndetse na agenda 2033. Ni imwe mu mishinga ikomeye cyane Afurika ifite mu bijyanye n'iterambere rirambye. Uyu mushinga ugira uruhare mu kugera ku ntego nyinshi za agenda 2033, harimo Afurika itera imbere binyuze mu iterambere rirambye, imicungire iboneye y'umutungo kamere ndetse no guteza imbere ubukungu butangiza ibidukikije. Ni muri ubwo buryo bwo gushyira mu bikorwa ku rwego rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'intego za Afurika bijyanye no kurengera ikirere. Umushinga wa kabiri ureba ikibazo cyo kubona ingufu. Kuri iyi ngingo ndifuza kwibutsa ko kubona ingufu atari intego ya agenda gusa, ahubwo ari kimwe mu bintu by'ingenzi bituma iyo gahunda ishobora kugerwaho. Nta nganda zizatera imbere, nta mpinduka mu buhinzi, nta mirimo mishya izaboneka hatabaye ingufu nyinshi zizewe ziboneka ku bantu bose kandi zidahenze. Muri iki ndifuza kubanza kwibutsa ko mu mwaka wa 2024 guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yemeje gahunda y'ibihugu by'ingufu ijyanye n'icyerekezo cya M300 kigamije guha ingufu zihendutse zizewe ziboneka bose zirambye kandi zisukuye miliyoni 300 z'abanyafurika mbere y'umwaka wa 2030. Inteko ishinga amategeko izakomeza gukora inshingano zayo kugira ngo harebwe ko d'une autre session consacrée à la diplomatie parlementaire et à la gouvernance, Aimé Boji Sangara a fermement dénoncé l'inaction du Yes, murabyiyumviye aho ngaho ni mu nama ngarukamwaka ihuza abaperezida b'inteko zishiga amategeko z'ibihugu n'uturere bigize inteko shiga amategeko y'umuryango Afurika yunze ubumwe, iyo bita Parliament Pan-Africa yabereye Johannesburg muri Afurika y'Epfo kuva kwa 31 Nyakanga kugeza kwa mbere Kanama 2026. Ho perezida w'inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Honorable Imebogi Sandala yakoresheje nyine mu ruzinduko rw'abafashemo ijambo avuga ku bintu bigiye bitandukanye, aho yagarutse no ku Rwanda nk'uko bimenyerewe. Ku banyapolitiki benshi b'abanyaRepubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biragorana kubona bavuze ntibavugemo ko u Rwanda rutera inkunga AFC M23, nahubwo yunze muri ry'abandi banyapolitike batandukanye avuga byinshi ku Rwanda nk'uko mwabyiyumviye ari kubivuga muri gahunda zitandukanye, aho yarageze ku mutekano wo muri Afurika na Murasirazuba abwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagako bakomeje kubahiriza imyanzuro y'umuryango w'abibumbye ndetse n'amasezerano y'amahoro atandukanye, ariko bavuga ko u Rwanda rukomeje gukoresha amayeri kugira ngo rutubahiriza ibyo rwiyemeje mu gukemura ikibazo cy'umutekano muke muri Murasirazuba bw'iki gihugu. Bavuze ko u Rwanda n'abarufasha bo muri M23 bakomeje ibikorwa byabo byo gusahura umutungo kamere wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu buryo bwa gahunda, gukora ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'ibindi bikorwa byibasira abagore, ibintu bikomeje gukomeza ikibazo cy'ubutabazi kandi bigatera ikibazo ku bihugu bituranye nk'u Burundi. Muri iki gihe yavuze ko abahagarariye abaturage ba Afurika badashobora kunyurwa n'amagambo y'imihango, amatangazo adafite imbaraga cyangwa imyanzuro idahuye n'uburemere bw'ibibazo abaturage bo mu Murasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bahura nabyo. Avuga ko nta kuntu diplomasi inteko yafasha mu gukemura ikibazo kimaze igihe kirekire, cyo ni ikibazo yarari kubaza. Avuga ko inshingano zabo nk'abadepite aruzi bategeka kwamagana mu buryo bukomeye igikorwa icyo ari cyo cyose cy'ubushotoranyi kibangamira ubusugire bw'igihugu n'ubwigenge bw'ibihugu bya Afurika. Inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo isaba inteko za Afurika n'inzego z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe kwamagana ku mugaragaro ubushotoranyi bw'u Rwanda ndetse no gusaba kwabaho indishyi. Avuga ko mu by'ukuri diplomasi y'inteko nta gaciro izagira muri Afurika niba imyanzuro, amasezerano ndetse na raporo zigaragaza ukuri ku bibazo biri ku mugabane bidahabwa agaciro n'inzego z'inteko ishinga amategeko nyafurika. Ibyo rero ni bimwe mu byatangajwe n'uyu mugabo Sandala, ubwo ni mu nteko ishinga amategeko ya Afurika, aho n'ubundi abaperezida b'inteko ishinga amategeko
zo mu bihugu bitandukanye bari bahuriye hamwe. Uyu rero Sandara niwe umuyobozi cyangwa se perezida w'inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amazina ye yose yitwa Honorable Imebogi Sandara cyangwa se Sandara, ubwo bitewe n'uburyo ubivugamo. Ubwo rero nuko nguko bimeze. Ubwo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavuze ngo dutegereje kureba niba baza kuba basubizwa. Ubwo nabyo dutegereje kuza kureba kugira ngo tumenye uburyo bimeze. Su Rwanda hari icyo rwaza gusubizaho. Gusa mbibutse ko u Rwanda rwakomeje guhakana ko hari uruhare rugira mu ntambara yari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ase mu ntambara yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ahubwo intambara zo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubundi zifitanye amateka cyangwa se zifitanye isano n'amateka y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo nabyo niyo haboneka umwanya uhagije nabyo tuzabigarukaho neza cyane, turebe ko va ku ntambara ya mbere ya Kongo kugera ku ya kabiri ndetse no kugera ku gihe cy'abarwanyi ba Rula Desire Nkunda. Ibyo byose tuzagenda tubigarukaho umwanya kuzagenda uboneka. Gusa rero ibyo ni bimwe mu byatangajwe n'uyu muyobozi w'inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa si ibyo gusa yatangaje, yavuze no ku mushinga bafite hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ari kuvuga ko rwose ari imishinga imikomeye cyane iri gushyirwa mu bikorwa na guverinoma ijyanye n'intego n'umurongo ngenderwaho wa agenda 2063 y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Ari kuvuga ko uwo mushinga ari umuhanda w'icyatsi Kivu Kinshasa ndetse na gahunda ya Grand Inga. Ni imwe mu byo yatangaje, avuga ko umushinga wa Kivu Kinshasa ari agace kanini k'ibidukikije n'ubukungu gafite ubuso bungana na kilometero kare 1544 270 kigamije guhuza uburasirazuba n'uburengerazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo binyuze mu kurinda amashyamba yayo, ibishanga bibika amazi menshi ndetse n'ibinyabuzima bitandukanye mu gihe nategurwa amahirwe mashya y'iterambere ku baturage baho. Ibyo rero ni bimwe mu byatangajwe n'uyu mugabo. Ubwo turakomeza kubakurikiranira uburyo bizakomeza kugenda bimera. Ubwo reka mbashimire. Iyi ni The Quick Times News, mukomeze kubana natwe kugira ngo umenye byinshi kurushaho.